Yishe umuntu imbwa, baramuhamba imbwa. Yewe nkunda imbwa kandi ntinya imbwa. Yishe umuntu imbwa, baramuhamba imbwa. Yewe nkunda imbwa kandi ntinya imbwa. Abakurambere bacu babimenye kare, babimenye kare, babonye imbwa n'inyamaswa y'akamaro, barayegereza, barayegereza. Bajya guhiga ikabafasha guhiga. Baba bajyana. Yeah. Yishe umuntu imbwa, baramuhamba imbwa. Sister, sister, urimo urakeye, sister? Sister, sister, kwa so kwa nyoko, ngenzuranye hehe n'ibisaza? Kize kugisha urakusiranye n'abasaza wowe. Wetin be this? Mva nakwabura nanjye ntabwo nziranye n'indaya wowe, ukameze gusa. Urumva atinya kukanguka ngo indaya, indaya shibunye he? Byanditse he indaya? Byanditse he? Umva, uri indaya ruharwa, ruharwa, ruharwa wevuka jewe wala kina jewe mari kina kuvuka jewe kina kuvuka. Njye ntabwo ugenda nsangira n'indaya wowe, ngenda uri umusaza burya abana ntibakoremo, ngenda ruviza njyewe, wallahi ngenda ruviza njyewe. Ufite akuka se ahubwo? Ubwo wowe urasa n'umuntu ufite akuka. Nta kuka ufite ndaga. Ego, njye ntabwo. Wowe uzahura n'ibindi, ariko ikize ni igiki wowe nacyo? Kunyonga, namara kunyonga ubundi nkahita nkuruviza uko nguko. Ntabwo ari umuhanga. Gatera niga yanjye. Aha nahuye n'abasaza benshi, uyu we duhuye aka kanya aranyemeje. Reka, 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 ngenda gusa ngenda kwemeza mwana, ntabwo ngenda rovisa wangu, ngenda rovisa nubwo caje, ngenda rovisa wallahi, ngenda rashaka nigenda uzahura n'abandi basaza nkanjye sha, uzahura n'abandi basaza nkanjye, ngenda rovisa. Bajya guhiga ikabafasha guhiga.